Yes, reka mfate uno mwanya nongere nshimire imwe mwese mwamukomeje kugenda mukurikira gahunda zitandukanye za Rwanda Updates mboneraho no gukomeza kwifuriza weekend nziza. Iyi ni Rwanda Updating bisanzwe tugenda tubagezaho amakuru atandukanye abagenda cicikana hirya no hino haba muri politique muri showbiz ubumenyi imyidagaduro nandi menshi bagiye atandukanye ariko kandi tukibanda muri politique ndetse na sport. Ubukwe bwa Ange Kagame nyuma yaho burangiriye abantu benshi bibazaga ese muri buno bukwe ninde waririmbyemo, ese ni ibihe bigwi afite byatumye atoranywa nk'umuhanzi uzaririmba muri buno bukwe bw'agatangaza no mu gihugu cy'u Rwanda, kandi ubukwe bwari bwitabiriwe n'abanyacyubahiro batandukanye. Kuri ubu ngubu amakuru akaramaje kugera hanze ndetse tukaba twamaje kumenya umukobwa waririmbye muri buno bukwe, ndetse tugiye kuba tugenda tugaruka ku bigwi bye byatumye atoranywa nk'umukobwa uzaririmba muri buno bukwe. Turagenda tugaruka no ku ndirimbo zitandukanye bagiye baririmba muri buno bukwe bw'umukobwa wa nyakubahwa Perezida Paul Kagame n'umukobwa Ange Kagame ndetse n'umugabo we Bertrand Ndengeyingoma. Ni ku buryo burambuye tugaruka, ndetse turaza kugaruka no ku muhanzi Sheebah Karungi tureba ibyo yatangaje nyuma yo kumara guhakanira abanyarwanda ko atari bwitabire igitaramo cyari giteganyijwe uyu munsi cya Summer Festival kiri bubere ari mu kibuga cya Kankigali ahazwi nko muri parikingi ya Kankigali. Ni ku buryo burambuye tugiye kureba kuri zina nkuru zacu, ariko kandi muri mushya kuri Rwanda Update ukora subscribe mu rwego rwo kugira ngo ujye ukomeza ubane natwe gatanu kuri gatanu. Duhere kuri ino nkuru y'umukobwa w'akataraboneka waririmbye mu bukwe bw'umukobwa nyakubahwa Perezida Paul Kagame yitwa Uwayezu Allie. Uyu nguyu akaba yarasoje kwiga umuziki ku Nyundo, ni umwe mu baririmbye mu bukwe bwa Ange Kagame ndetse na Bertrand Ndengeyingoma. Kuba uno mukobwa yaratumiye muri buno bukwe bw'agatangaza ngo byamweretse ko ari igikorwa cyiza, kandi bimwereka ko ari umuntu ukomeye, ndetse bimwereka ko ibyiza bikiri imbere, cyane ko ari umwana w'umukobwa ukiri muto ku myaka ye 19 yabashije gutumirwa muri bino birori byari byitabiriwe n'abaperezida batandukanye. Uwayezu w'imyaka 19 ngo kuririmba mu bukwe bwa Ange Kagame ngo byatumye yimenya ko mu muziki ari umukobwa w'akataraboneka. Uwayezu Allie ni umwe mu bagize bande ya Symphony, akaba yaratumiwe ngo aririmbe mu bukwe bwa Ange Kagame. We muri no bande ya Symphony araririmba, ariko ngo no gucuranga arabizi, nuko yahisemo kugira ngo ajye aririmba hanyuma abandi bamufashe mu bijyanye no gucuranga. Ngo kuba yararirimbye mu bukwe bw'umwana wa Perezida ngo ni ikintu mu by'ukuri cy'agaciro kuri we, ndetse ni mu magambo ye yagize ati kuba baratwizeye ngo tubaririmbire mu bukwe, ati ni ikintu cy'agaciro, ati icyizere batugiriye nuko babonye ko hari icyo dushoboye kandi hari icyo tuzi, ati ni ibintu byadushimishije, ati mu by'ukuri ntago twe twabikekaga, atari ko twagiye kubona tubonye ubutumire kari twe tuzaririmba mu bukwe bw'umukobwa nyakubahwa Perezida Paul Kagame kandi nawe ahari. Kujya kuririmba mu bukwe bwa Ange Kagame ngo icyambere kuri we byari ukwigaragaza neza, ndetse agakora ibintu birimo ikinyabupfura, kugirirwa icyizere no kubaka amateka nk'ayo ngayo ngo ni bimwe mu byatumye atumirwa, ndetse ni ibintu bikomeza kumwereka ko ngo ibyiza biri imbere. Ni magambo yagize ati byanyeretse ko ibyiza biri imbere, niba ku myaka yanjye 19 natumirwa kuririmba mu bukwe bw'umwana wa Perezida nawe ahari, ati binyereka ko hari icyo nshoboye kandi hari impano mfite. Gusa nabwo byatuma nanone nirara, ngomba gukomereza ahanga nkakomeza kubaka uwo ndiwe. Muri ubwo buke kandi ngo baririmbye indirimbo zitandukanye, ariko kandi zirimo izikunzwe n'abatari bakiye muri ino minsi, harimo nk'indirimbo za Burna Boy, indirimbo za Teni, Alicia Keys ndetse n'abandi benshi batandukanye bakunzwe muri ino myaka. Uwayezu Allie ni umukobwa w'imyaka 19 akora muri bande yitwa Symphony. Hashize umwaka arangije kwiga umuziki mu Nyundo, yahisemo kwiga ibijyanye n'amajwi hamwe no gucuranga ingoma. Ahanini ngo akunze kugaragara mu bitaramo afasha abahanzi kuririmba ibyo twita live. Uretse kandi gufasha abahanzi batandukanye, nawe ngo yigana indirimbo z'abandi akaziririmbira mu mahoteli akomeye hano mu mujyi wa Kigali ndetse n'utubari dukomeye. Ngo kuba adashobora gukora indirimbo ze ngo si ikibazo cy'uko atabishaka, ahubwo we ngo yabanje gukwiga ibijyanye no gukora live muri no bande, hanyuma ngo ibindi azabikomeza nyuma, ariko kandi amahirwe menshi ngo ayahereza gukomeza kwikorera ibingibi byo kuririmba live. Ni magambo yagize ati nabwo umuntu wese aba afite inzozi zo kuba umuhanzi, ati nabwo twese twahinduka abahanzi, ati kuko hari n'abandi babikora benshi kandi babishoboye, ati gusa
gusa hari ikindi benshi batazi ati bino bintu byo gukora live ni ibintu abantu bakunda ati mamya ko ari nabyo byaba byaratumye umukobwa wa nyakubahwa Perezida Paul Kagame ahitamo ko nzaririmba mu bukwe bwe ati buri muntu wese afite amahitamo yo gukora icyo ashaka ati kujya muri bandi nanjye nibyo nahisemo ati no kuririmba ari abandi benshi babishoboye ngayo nguko rero iby'umuhanzi waririmbye mu bukwe bw'umwana wa Perezida Paul Kagame abantu benshi bibazaga umuntu waba wararirimbyemo akaba ari uno mukobwa witwa Uwayezu Ariye uyu nguyu niwe wabashije kuririmba mu bukwe bw'umukobwa nyakubahwa Perezida Paul Kagame tuve kuri ino nkuru tunyarukira ku nkuru y'incamugongo by'umwihariko ku bakunzi ba showbiz mu gihugu cy'u Rwanda ni inkuru twavuga ko ibabaje cyane ko abantu benshi kuri uno munsi bari biteze ko uno muhanzi Sheebah Karungi akandagira no mujyi wa Kigali aje gutaramira urubyiruko ndetse n'abanyarwanda muri rusange hano mu mujyi wa Kigali mu birori bya Sama Festival byateguwe ni The Main Label ya birori ndetse bizajya biba buri mwaka ariko kandi akaba yamaze kubabwira yuko we atakibonetse umuhanzi wo mu gihugu cy'Ubugande Sheebah Karungi yatangaje ko atakiririmbye mu gitaramo hano I Kigali ni igitaramo cya Kigali Sama Fest giteganyijwe kuba kuri uno mugoroba kuri uyu wa gatandatu Kigali Summer Fest ni igitaramo cyateguwe na The Main Music Label kigiye kubera hano mu gihugu cy'u Rwanda ku nshuro yacyo ya mbere. Sheebah Karungi yari gurira muri kino gitaramo n'abandi bahanzi batandukanye hano mu gihugu cy'u Rwanda barimo nka Riderman, DJ Pius, Amaroni, Bruce Melody, Bushari, Kazama Queen Cha, Safi Madiba, Marina, Jay Polly, Soshomura Active, Syntex, Uncle Austin ndetse na Rafiki. Sheebah Karungi abinyujije ku rukuta rwe rwa Instagram yavuze ko atakibashije kuririmbira I Kigali ku bw'impamvu atatangaje. Mu magambo yagize ati tubabajwe no kubamenyesha ko tutakije kuririmba mu gitaramo cya Kigali Summer Fest 2019 giteganyijwe kubera muri parking ya Camp Kigali kuri tariki 27 Nyakanga 2019 ku bw'impamvu zitaduturutseho. Yanongeyeho ko kandi ari ibintu birenze ubushobozi bwe. Sheebah Karungi yavuze ko abateguye igitaramo bari bakoze neza ndetse ngo bagerageje gukora ibishoboka byose ndetse ngo nta kintu we abanenga gusa yemeje ko yiteguye kugaruka gutaramira I Kigali igihe cyose bazamutumira. Ku munsi w'ejo nibwo abategura kino gitaramo batangaje ko Kigali Summer Fest izitabirwa na Rich Mavoko uyu nguyu akaba ari umuhanzi uturuka mu gihugu cya Tanzania bikaba bishoboka ko rero bari bamaje kumenya amakuru nubwo batahise babimenyesha abakunzi babo. Kigali Summer Fest ni igitaramo kiribuze kubera hana muri parking ya Camp Kigali ndetse ni gitaramo biteganyijwe ko kizajya kiba buri mwaka ariko kuki uyu munsi kiraza gutangira isa 9 z'amanywa kirangire saa 6 z'ijoro. Kwinjira muri kino gitaramo cya Kigali Summer Fest ni 3,000 ku bantu bari muri yoro no kuvuga ku rubyiruko ku bakiri batoya hanyuma abandi bose basigaye ndabona bashizeho 5,000 gusa nkabamamya neza ko kino gitaramo kitakigenze neza cyane ko benshi bari bakiteguyemo uno muhanzi ukunzwe n'abatari bake ku mugabane wa Afrika Sheebah Karungi. Mukomeze mugira ibihe byiza ni Rwanda Update nk'ibisanzwe mudureze ibitekerezo byanyu mukanda subscribe cyane ko tugenda tubagezaho amakuru menshi abatandukanye yaba amakuru abagenda acicikana hirya no hino mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga.